Yemwe bantu, murebe, sinambaye ingutiya nziza sigera ku maguru. Dore nguyu mudugudu, mwamubonye? Ngashaka ngo kunkubita ngo nambaye ubusa. Arazana ibya kera, inzika za kera, nambara ubusa. Umusigaye nambara nk'umurokore, ngo agiye kunkubita. Mudugudu, ngana no nkubita. Ngwino yewe nyine we, ariko weho ngwino weho, ikibazo ufite. Twishimiye intsinzi yawe, ariko watsinze. Undi ni wo muyobozi twari dushaka, buriya yazaga ari uwo kwica ibintu. Kiramani oye oye! Vayo sha, vayo ya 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 ya, vayo. Muze, ninjye uri kumarukana gutya uko wibwiye? Vayo, vayo, vayo sha. Ahubwo ubu tuvugane, mwambaye mute? Iyo minuni. Murakoze cyane. Kamaze yarire. Minuni arabica, arabica. Mvuye nabikubite. Oya. Niko amasegonda mvuyeho mwese mwigira indaza Ase, ni ukuri ko Imana yanjye no kwambara. Bamwe ngo batanye no gutwite, muraza kumvira hinde muri kuzi. Njye ntabwo Ubwo ntabwo utwite? Reka, reka. Ntabwo utwite? Nta naho yaca rwose, ndugu, singiye. Inda bazipima gute? Singiye ijipo, mudugu, ni ukuri ko Imana yanjye kwambara. Wari ugiye kwambara? Nari ngiye kwambara. Wari ugiye kwambara uzi imbere yanjye rego. Rero uko wanyweye mu rugo vuba vuba, baravuga ngo ashaka kugukuza. Ndavuga ntabwo mudugudu yavaho, mudugudu atuyobora neza, mudugudu atuma twambara ibintu Nyine birebire. Ubwo navaho bivuze ko mugomba guhita mwambara mukigira nk'ishinzi, mukigira nk'indasi. Sinambaye, ubu waheraho unkubita. Ngaho none yibeshye unkoreho byo wigize mudugu. Noneho nkubita, nkubita, noneho mpite njya kukurega, mbwira bagenzi banjye noneho kuri no kuturenganyiriza ubusa aho wahereye. Ubundi si udukubitira kwambara ubusa? Ntabwo ubu noneho nambaye. Noneho nkubita, nkubita mudugu, nkubita, noneho mpamagare na mama mbimwereke. Ete sha, ageze aho ngo ufite ubwenge buruta ubw'abandi. Kanone nifotore nambaye ijipo, wibeshye unkoreho mudugu. Ngaho nkubita, nashyize kuri video call, nkubita. Yemwe bantu, murebe, sinambaye ingutiya nziza sigera ku maguru. Dore nguyu mudugudu, mwamubonye? Ngashaka ngo kunkubita ngo nambaye ubusa. Arazana ibya kera, inzika za kera, nambara ubusa. Umusigaye nambara nk'umurokore, ngo agiye kunkubita. Mudugu, ngana no nkubita, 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 mpita nereka abantu kuri video call. Nkubita, nkubita ibyo wigize. Dore nambaye ijipo. Ubu ni uko wari wambaye? Nari no kure nambaye. Ntabwo ari ukuri yambaye. Nga nkubita, nkubita. Ahubwo mudugudu ashaka kunzamura ijipo. Kugira ngo dushuke komereze byiruzanisha, niyo système ndi kubona itangiye gukora. Aho wahereye utuzonga, nta soni? Urashaka kumbuza umugati sha. Linye yanjye sindayikora, ushaka kunkuramo ngo nambare ngo ibintu birebire. Wongere. Sha, simbona wowe wenyine ufite ubwenge. Niba umva se, ariko kubera ko utari kunyumva y'umukobwa, ngabo uretse nkubwire, sibyo? Ariko bije wampaye amahoro. Ibaze yagize nk'umuntu utubona. Ndetse amahoro ntabwo ari ngombwa kugansaba. Icya mbere cyo nguhaye amahoro, urumva? Ikindi ni ukuri kw'Imana, mbabarira unyumve mwana wanjye, sibyo? Ntega amatwi, ntabwo nirariraga. Ariko uzi ko ungana n'umukobwa wawe? Oya, si byo, byari ngombwa ngo ubizane hano koko? Ntacyo mungane cyangwa umurute cyangwa kurute, nje ndi kuvuga ibyanje. Ni impamo, nzakurinda amaganya, nguhate umunezero, nguhunze ibibazo, nguhate ibyishimo. Muze. Hmm? Ni ukuri ko Imana ngenda kuba nk'umusaza dufite muri karitsiye. Ibyo bintu ntabwo nta nubwo Oya, nanabitekereza. Uzahorana ico kinyabupfura, ni impamo, ntukagire uwo wubahuka. None urugero nkanje, sibyo? Uzampoze ku isonga mu bo wubahaga. Ariko cyangwa nje nubwo Yego, icyubahiro n'ubundi cyaba ndakubaha. gike, ariko urukundo rukiyongera. Ariko reka nkwereke ikibazo si ubu nakwemeza gutera, nzakugura telefone nziza. Reba nk'ubu hasohotse. Nizeye mfite irampagije. Katurebe, ayayayaya, ntabwo yari inamenetse, kanze nkwereke. Oya. Iyi- Ay! Eh? Harimo Reka harimo- reka nzakugurire. Nk'ubu hasohotse iPhone 19, ni 9, oya, ni na 6 yasohotse, ndayikugurira. Ufite Ni impamo. ubushobozi bwo kuyingura wowe? Ego bikiramara kumenya uri kunyitiranya. Njyewe ubundi ntabwo niyarataga ngo niyemere mfite imitungo, wenda ni uko utanzi neza ko abanzi banyitaga Amagagari, iyi niryo zina Asa niwe ryankuye. Magagari njya numva. Magagari. Rero ni impamo, kankwereke kugukunda aho nagukunze si ngombwa kubisubiramo, ko sinshaka kubivuga, nshaka kubikwereka mu bikorwa. Ni impamo. Ukabinyereka Wifuza gute? icyo kwanza mbwira icyo wifuza mu buzima bwawe. Ese ubwo ufite iki ku buryo wumva ko wambwira ngo? Si uyu mukobwa ara nese uba ushaka iki? Ushaka imodoka? Mpa amafaranga. Amafaranga? Yego, ndebe ko nankunda nyine, ubinyereke. Garatuma se unkunda? Bizagenda biza gake gake. Byasaba ngo tuje kuri konti, kuko mbikaga muri Banki Mondiale, cyangwa n'ubu ngubu hari uburyo ushaka wenda kuba wagira utwuba wikenuje, ufite nk'akabazo kari toto problème, ntacyo. Urumva n'impamo ndagukunda sha. Oh. Bizagenda biza. Ntacyo, weho wareba ukuntu nimba uranywa amata, nimba uraguramo wenda n'akandi kantu ushaka. So ndi kubara ibiki? Ntabyo ndi kubaramo, sibyo? Zana ngufashe. Anda rwose ugenda uba urebye akukemuramo, sibyo? Ayo se ko yashubije? Oya, nshobora guhita nkenera gutega moto. Moto Kandi y'5000 se? Iyi Ma byangora. 500 uze gusigarana ndi. Yego koko mukunda, ni impamo, nje ndagukundaga, sibyo? Cyangwa anda wenda mponda igitsi, ako ni impamo, ndagukundaga. Nzaguha ibyo wifuza byose, guhunza ibyo wigeze ukenera ukabibura, sibyo? Kandi utandeba guca ngo ngaye ubukoyo n'imisaya n'iminkanyari. Ey, sinoroshe. Yes. Dore ndatikuraga, sibyo? None se uranyemereye? Nyine urumva bizagenda biza gake gake. Oh, ngo nkugabiye urukundo mwari umutima, nyemerera nguhonge amagana yowe, ngo arega ndi umuhigi kandi nzi kurasa, burya ndi n'umusare nzi kugasha, burya iyo amazi abaye menshi nkubita umuvumba, ngwino nzo bidahanda bigaba bigahanda. Rero nzaguha ibyo wifuza byose. Gusa reka abantu batatubona, ibaze nk'umugore wawe amfatiye hano ngaho uri Ngaha kumurora. Duca ahangaha ino tunyura aha. Uko ndeba uku ntunze ibya mirenge. Mukomeze, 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 mukomeze. Ariko nawe rero wa mugabo. Mukomeze. Icyo nanywa ko Mukomeze! Nta tujya. Mukomeze. Nawe nyine genda hariya wowe nabwo ko. Ese mwaje? Ntabwo ari ikihe kibazo? Zamu rimwe, zamuke. Oya. Kabiri. Muze hano, hano. Mana yanjye. Hano. Ah, ni ukuri kumara tubabarire. Papiri ubundi wowe waretse. Debo, wabarushije ubwenge. Nababwiye ariko. Peri, peri, urabizi twiruka sigaye ndi muri twa mazowezu, barambwiye ngino ndigomba kujyanwa nuko muzangurukana namwe muhumure, ninjye namwe, sibyo? Twiruka batwirukanka. Ni ukuri kumara mushinga. Mbakubita mwana rushe noneho mugira mugende. Mushinga ni ukuri tubabarire. Mugiye kwambara iwanyu ni hariya ruguru, hano mugiye kwambara kwanyu. Okay. Ubundi nta none bwo Tugiye kumfukama tubabarire. Peri, sinabikubwiye ngo tujye kwambara? Ikintu ndi kubabaza. Mureke tumusabe imbabazi. Ikintu mbabaza. Tubabarire n'ukuri. Ikintu mbabaza, Peri. Sabwe. Nzabakubita kugeza ryari? Nuko ntibizosubira. Tubabarire. Ndapfukamye. Ubu turatora mu bwa mbere n'ubwa nyuma buri gihe. Ndarahiye imbere y'Imana yo mu ijuru heraba sinzosubira. Ntabwo nzongera. Fate ku Ni irya mbere gikuta. n'irya Debo, nyuma. Ikomereze, ikomereze. Sa? Debo mpereza ipantaro yanjye. Ikomereze, ikomereze. Nambaye utandeba. Ikomereze. Ipantaro yanjye Debo. Ku gikuta. Nuko tubabarire mushingano. Ntacyo, niba ushaka ko twirukanka turirukanka. Va Yohana ari. Simba. Twirukanka. Nje napfukamye mbabarira Twirukanka. Basi natwe reka. Ntabwo ushaka wapfukama utapfukama. Nukuri kw'Imana, nukuri kw'Imana mushinga ntayo tubabariye. Ubu nawe wambaye, ubu urambaye. Ntabwo nzasubira nukuri kw'Imana. Basi Ndarahiye. Ntabwo? Ntabwo nzasubira. Kamwe kamwe kamwe. Kamoja. Kamwe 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 kamwe. Yageze ku birenge basi. Nukuri kw'Imana igisubizo kigiye gutoba. Nukuri kw'Imana igisubizo. Bayi. Yo, igisubizo kiratose. Mubaye kw'Imana. Ntabwo nzasubira naba. Ntabwo nzasubira hamwe Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Fata ku gikuta washyano. Fata ku gikuta. Fata ku Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Ku gikuta. Ari. Hano. Ntabwo ubu ngubu noneho ubutaha ubutaha nzabafata mbajyana muri mapurusu. Ntabwo nzongera. Mpita nsubira mu rugo njye kwambara. Nibyo, fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Mugura mugabo uzotwica amagufa yawe. Nyine kugeza igihe muzumva nanjye ntabwo nzarura. Nyine. Inkoni nabwo ihana ingezi. Nyine na okay sawa. Iryo gufwa niryo ryambara ubusa nawe. Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Uzotuma tuzana n'ibintu Mana yanje. Basi twe tugende. Mujya he? Mujya he? Tutahe tugende kwambara. Mujye kwambara, mujye kwambara, mujye kwambara, ujye kwambara. Twambare. Mujye kwambara. Tugende. Fata ujya kanyuma, tujye kanyuma. Fata ujya kanyuma. Nagusongera? Tugire nta kibazo. Fata ujya kanyuma. Ujya kanyuma. Mugende mwebwe, mugende. Wowe ubushize twivugane yuko utazongera unanarahira, sibyo? Bigenze gute kugira ngo wongere uraruke? Ni pari washutse. Yagushutse? Wagushutse ntabwo wari uzi ko mumva ryamye, mumva ndi mu mudugudu, mumva ndi he? Agatsuka bihaye Imana nyine, fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Uzongera? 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 Fata, fata. Reka kuzunguza iki? Fata. Kaneke kuyizunguza. Okay. Uzongera kwambara ubusa bigiye. Noneho ubutaha nzagukubita inkoni 400. Ntabwo nzongera pe. 400? 400? 400. 400. Ugomba kuyumva yo ku buryo ubigukuraho. Okay. Sha, nta soni. Ntabwo umuntu atagize umuntu yirirwa kwita mu gitondo. Ntabwo nanjye zaruha uko mutaruha mutumva niko nanjye numva. Nanjye ni numva. Yiriwe. Muraho neza muyobo. Meze ute se? Meze neza se? Muyobo wiriwe. Yiriwe. Ko warakaye se? Tuvuga ko mwe mwumvishe. Ntabwo siko numva uri gutongana ni amahoro. Nturi zanambara mu moza munzu kujya mura nkubitana namwe tuguruka nanjye ariko meze nkaho no nabaye addicted ku Baze gukubita. Ese ukora abantu batarumva koko kumana yanjye. Unaye mutaye hano sha. Reka reka. Ubu mumenyere mwarabyumvise. Cyangwa mu gihe ahantu hadakeneye kwambara ubusa sha. Oya. Oya. Ndabizirega abakobwa rukuntu mwambaye imyenda isanzwe reka nta hantu mujya mukambara ubusa. Twese se. Nabonye ko twaratoye neza. Nimba fata. Bigenze bitese kuri urundi zo ngo ni mu mara ivuyeho ntabwo aho ngomba ko nze bakubita. Kumva kubona imyenda ya buri munsi rega biragoye. Muyobo biragoye. Ikuba ngo iboneka ni ubusa. Akejo ntabwo uri muri uyu mudugudu. Ejo ntabwo nari mpari. Twaraguhiza. Naragiye mu nama y'umurenge. Byagenze neza. Shangiye rwose nashimye Imana umunsi w'ejo. Mwari mwabunuje. Aya. Umva. Kubera ukuntu imyenda ari mikeya. Ducisha Ntacyo. Ariko muyobo, nawe uzagera igihe byibuze ugira igaruriro, wenda ujye ukubita nk'abantu bagejeje hano, ariko nka hano rwose njye ndumva wajya. Oya, mugomba kwambara mukikwiza. Nese ubu tuzakuraho imyenda idukwiye ahantu? Oya, mugomba kwishaka ko mwabonye iyi ngiyi y'ubusa, ihenda ni iyihe? Buri munsi. Imyenda miremire n'imigufi, ihenda ni iyihe? Rega muyobo se. Subiza! Miremire ihenze cyane birakabije, abarakora ukuntu baherwa. Umva, baragowe kuko umuntu wegani n'5,000 ubona akamina. Ntabwo nakubitaga nazi ko muhendwa, mujye mwiyambarira ubusa. Bivuze ngo ntabwo murabicikaho. Oya. Mwajijisha. Ubuse noneho igiye kuba intambara, ndabahora ikino n'ubu ngubu. None se ko twambaye Ntacyo. duhura? Ntacyo. Uyu munsi nzi icy'umutwe, sibyo? Ariko uri muri siporo kugira ngo nawe unanuke. Man, ni muri siporo. Ngaho mundebere nk'uyu nguyu, ni ukuri kw'Imana. Yapfuye. Ese ufite ikihe kibazo? Reka nkwereke, wewe ushira impungenge, ariko ngambwira wenda basi ikibazo ufite ni ikihe, ubwoba burambike hasi. Nisi koko ko ntari inyamaswa, ko ntari intare ngo mbingona, sindagaca ngo ndagushamuza kuko watuza. Ariko ubwoba bureke, ubwoba bwihorere. Nisi ufite ubwoba rukwiye, uragira ubwoba koko. Oya, ariko koti umuntu yarishira ku musega akaryiseguza. Ngwino. Okay, reka tujye umuntu tubona hano. Mwari kusize we, reka nkwereke, uhumbura, ariko humura, ndaguha n'agandi mafaranga. Reka, mfite miliyari, nkagira amazu. Ntureba iyi ngiyi nayubatse ku bw'abami, irakomeye. Dore, uretse. Okay, kama ntumbwire basi, ngiye mfite ubwoba. Ariko ubwoba ni ubw'iki koko? Humura ariko. Muze, okay, uretse. Ikize. Nyine uretse nkubwire. Ese ufite ikihe kibazo? Ngwino yewe nyine we, ariko weho ngwino weho, ikibazo ufite. Twishimiye intsinzi yawe, ariko watsinze. Undi ni wo muyobozi twari dushaka, imvura yazaga ari uwo kwica ibintu. Kiramani oye oye! Ubutaha uzongere. Bivuze ngo nasubireho ku gihe. Bivuze ngo nasubireho ku gihe. Iyi twari tugukeneye. Uriya muyobozi ntabwo twari tumushaka, iyi ni impamo. Intambara ya Kiramani na Bijebije. Muze, Gute? hagiye kuba intambara ya gatanu. Igenda ite? Yanjye nawe. Dupfuye iki? Turanasimbuka nishaka tugere ku ntambara ya 10 yanjye nawe. Kubera iki se? Ubu ngubu imyaka ufite niyo kuryamana n'umwana ugana gutya. Jazi, Jazira! Na. Ufite imyaka ingahe? 19. 19. Nibwo akimara kuva mu myaka ya under 18. Wari umura mukuru, umujyana he? Jazira, hindukira! Yego. Wari uje gukora iki? Nyine. Yarambwiye ngo nze mwishyure amafaranga yampaye. Amafaranga? Yampaye. Uyamwishyura nyine, uyamwishyura ujya kujyana ubundi hano. N'ibyahangana byo ngomba kubimenya. Aha niho ubagira abana bacu. Aha niho ubagira abana bacu. Ni ku iseta, ntabwo ari muri Ni ku iseta. shiriri, ariko Muze. Aha niho uza kubagira abana bacu. Oya, ni ku iseta, ntabwo ari muri shiriri. Ku iseta. Jazira. Bari kuguhamagara. Wari uje gukora iki? Nyine yambwiye ngo Wari uje mwishyure. gukora iki hano? Ngo? Wari uje gukora iki? Wari uje gukora iki hano? Si wowe wabivuze, ubundi si wowe wari uri. Niwe ndi kubaza. Yaraje gukora iki hano? Yego, bari kukubaza. Ubu tuvuge tayari, nimba ari ibirwara wari ubyanduye, nimba ari abana tutazi aho ukuye wari ubazanye, ubu nyoko ari aho arayicaye aha ngaha kwijumasha. Ninde urwaye? Arwaye. Niko ubu wari kutuzana abana tutazi aho wakuye. Nyoko ari aho ngaho aricaye, ari aho ngaho ngaze abana be ngo bazazana inka mu rugo, bazakora ubukwe, bakora ibirori, naho wowe uri kujya kuzana inda z'abasaza sha, n'indwara utazi aho zivuye. Koko muyobozi, reka gusa nyine urabona utanteza rubanda aba bantu rero. Muyobozi yari ari kunkura, agiye kumfata ku ngufu. Ariko inde? Oya, mureke bwazi ko ari bumbeshye, aragukura agiye gufata ku ngufu, akuvana iwanyu kugeza aha ngaha. Yego. Ye. Ngwino hano, ngwino hano. Ngwino hano, itaba umuyobozi. Hindukira, hindukira. Fata ku gikuta. Cyangwa umfateho. Sasa. Fata ku gikuta. Ufata ku idirisha. Fata ku gikuta. Niko. Ntumpomorere inzu wa. Vana izo ntoki, vana izo ntoki. Ndakubita izo ntoki. Uraho intoki, nimba bakubwiye ngo uzamura. Vana intoki, yo. Yakuzanye wizanye. Yakuzanye wizanye. Okay, sawa. Sinshaka ko uza kumubeshyera yuko mwagufashe ku ngufu, sibyo? Ariko yaragiye. Yari kunkura. Aha. Bano kwibwanagiza. Fata ku gikuta. Fata ku gikuta. Ariko ye kukubwira ngo reba nguhe urugero, bari kukubwira ngo fata ku gikuta. Kandi niba bakubwira ngo fata ku gikuta ni ngombwa ngo Nasoni. Wewe cyane bigaruka. Fata ku gikuta. Nasoni. Wabuze iki? Mama ntacyo abuze. Mama yari ishakashatse aremera arabakuza. Urabizi ko umupapa wawe yabataye. Urukundo. Mama arihanganye nagukujije. Ni ibingi ushaka kumushira. Ni ushaka gushira nyoko. Ntabwo nzongera. Fata ku gikuta. Waje urasubiza ibyo bakubaje. Fata ku gikuta. Afate wa. Ariko nawe ukwiriza. Kandi ntabwo birangirira hano. Ntabwo birangirira hano. Ufite umuyobozi mwiza utanga ubutumwa buzima. Kubera ko aha ngaha uri kano kanya. Bundi iyo ninda gatoya. Ibyo ariko bibaye ni ibindi bindi. Sibyo? Ibintu baba bari kukubwira nibyo. Umwana ungana gutya w'iryori ntasoni. Wagicucu. Intambara ya Kiramani na muzehe bishiyo wagiye. Turugupfiki. Aragara kakubwiye, sibyo? Ntabwo njyewe wakwangiza abana b'urubyiruko b'umudugudu wanjye ngo nkwemere bagasaza. None nawe nimbura umuntu w'umujokeri ngankurikira. Nkurikira. Sibyo? Nkurikira. Okay. Dore. Muri no ikaramu ndi wari ushinzwe za wunshu. Uwo waba uri wese ntabwo wankurikira rwose. Bwavayo, sibyo? Nutagira ngo umbaye. Okay. Okay, ururirutse. Niba wiza bafesha. Okay. Ariko sibyo. Umbaye. Ariko siko. Buriya isiko twarabanye. Reba igihe umuzungu wa kabiri yazaga ku isi. Icya gihe. None reba nk'igihe. Reba nka hariya. Kuragura musozi. Ngwino. Umusozi kureba. Ndashaka kumenya uburyo utangiye kujya ushuka abana bacu ubajyana mu mageto. Uriya mwana wari umudurangiye? Ni wari umudurangiye? Umudurangiye hehe? Ninde se watubonye? Muzehe. Iki nubwo undi utari ko ntabwo byambuze ntabwo. Muzehe nisiko. Kazanyita muzehe imbere y'uriya mwana. Ndi puncura imbere ye ndakabebe. Nanjye ndagasore. Nimanze. Umusaza w'imyaka 70 kubyawe. Ndi kukubwira ngo nisiko. Umusaza nisiko wowe utabona kundeba. Tankangaho ibintu by'ubuyobozi. Mungu urumva? Urikuye. Uri igikisi. Urikuye. Ntabwo wandenze amavi nubwo wazana nabi wanyu bose. Bose nkubwize mikoti ryanjye. Nkubwize ibintu by'ukuri. Urumva? Baza uzamanza usobanuze ico narindi ico. Mu ntambara ya Shekaramu. Urumva? Nje wari ushinzwe amiza ababoronyo. Z'abarubuye ko wazi uko meze nubwo wasura n'abazimu biwanyu kundeba guca si ntabwo wankanga. Muze. Iki se? Muze. Ngaje juru. Noneho ntabwo Vayo, vayo. uribaraguye ku buryo. Oya, vayo. Okay. Winos. Okay, intambara mudugudu na muzehe. Hey. Okay. Vayo. Okay. Vayo. Okay, mujinga. Ariko rero tworoherane. Tworoherane mu bikorwa, turi abagabo dufite umubiri, tamfataho gutyo se. Muze. Itonde, sindakuza. Uri igiki wowe? Reka nkubwize ukuri, wowe ntabwo wandu, ntabwo wowe wandenza ama. Muzehe, ntabwo ibi byanyu wa mujinga we ko muzehe hanze ugiye. Ayiwe. Allo. Rufo. Umva. Ni njyewe. Zuri mbayeho. Arakabasi. Mayos. Ngwino se. Cyo kidacawe si cyanatuma ngagerageza hanyanyaza. Ngwa. Nta soni. Nkorohereza si manuke. Manuke nce bugufi. Nindugukuri. Waba uri wowe wese ntabwo wowe wandenza amavi. Nturabure. Niko sogokuru yawe nagwenge utamubaje amakuru ga. Muze. Yego uzi gutaruka. Ariko aho ngufatira nanjye ndaguterura nkubita hasi. Sha muze. Sha. Weho mfata. Shajuruse. Urumva? Narwanye ya ruzagazu yura. Urumva? Shikaramu. Njwari de band. Hamurukurana. Urumva sha? Vayo harakabasi. Ya! Ugabira umusaza tuvuguye. Muze. Yeah. Tugiye kurwana intambara Shikaramu ya gatanu. Twagiye. Ubu ninjye nawe noneho sasa. Twagiye. Muze. Kibuye. Muze. N'ikindi. Sasa nanjye sinongera kuguhuta. Wowe waba uri wowe wese ndagutegereza. Yeah. Okay. Sawa rero. Vayo, sha. Vayo. Yeah! Vayo, sha. Vayo. Yeah. Yeah, vayo. Muze ninjye uri kumaruka gutyo uko wibwiye. Vayo, sha. Sinongera kuguhunga wowe. Muze ngiye kukubita. Urakubitwa inkoni nziza. Wowe, we mujinga. Hey! Araka. Muze. Ya! Vayo, sha. Vayo, sha. Yarakabasa. Hey! Ngwino. Ngwino. Ni nkoni ndayirambitse. Ndayirambitse rwose. Vayo. Uri. Nundi munsi rero uzantangira ubuhamya. Naguhaye amajwi gukunda utuyobore. Nimba nigire ku kana rero wingendaho. Sibyo? Sesa. Jin. Ntabwo ni kamera. Reka kuyisongoza sha. Okay. Okay. Nyambo. Itonde twagiye. Fata ku gikuta. Kandi niba bakubwira ngo fata ku gikuta, ni ngombwa ngo Ze.